Mbasuze mbifuriza kugira igitondo cyiza n'icyo bakunze mikurikira amakuru ku Ibara TV na makuru ahagaruka mu karere k'Ibiyaga Bigari harimo igihugu cy'u Rwanda harimo ibihugu byo muri East Africa muri rusange amakuru tubashuka yogoreza cyane gatano kuri gatano ndabasuhuje mbifuriza kugira igitondo cyiza cyo kuri uyu wa 9 tariki ya 9 ukwezi n'ukwa 7 umwaka wa 2024 mbahaye ikazi ku Ibara TV ndabasuhuje abari mu gihugu cy'u Rwanda abari mu ntara inyezigize igihugu cy'u Rwanda anavuga amajyepfo majyaruguru se z'uburengera zuba aho ngiye no mu gihe cy'Kigali reka mwese mbabwire ngo igitondo cyiza cyane ku cyuti wakunzi Ibara TV hanyuma kandi reka nsuhuze abantu bari mu gihugu cy'u Burundi mu gihugu cy'u Burundi mumeze mute mu gihugu cya Uganda mumeze mute Tanzania mu moye makaje vizuri nizere ko Tanzania namwe kandi mwaramutse neza cyane muri gihugu cya Kongo ese mwaramutse mute nizere ko aho muri rwose mukomeje kuba safe mukomeje kumererwa neza cyane Imana ikomeje kubarinda rwose Imana mbifuriza ko ikomeza kubarinda hanyuma rero reka by'umweri ko abari kugirwa ingaruka ntambara ikubera muri iki gihugu reka mbanze babwire ngo mukomeze kwihangana ko kubera ko turabizi ko intambara nibyo iri ko mu gihugu cya Kongo ariko turabizi ko FRDC iri gukora ibishoboka byose kugira ngo intambara ibe yahagarara niyo mpamvu tubabwira ngo mwe kugira ubwoba mukomere mushikame kubera ko Imana irabizi ko muri kwabazwa na M23 ariko none kandi tubizi ko ubuyobozi bwa cyangwa se ubuyobozi mwitoriye Imana ibakoze mu kumaso kugira muri abayobozi bazabashyigikiye bazabashyira imbere cyangwa se bazabageza ibyo mushaka abari gukora ibishoboka byose hanyuma rero muri iki gitondo bikomeye cyane ndakumenyesha ko FRDC cyangwa se rekamperi kuri Chad ndakumenyesha ko Chad tuvugana yamaze kuba yakohereza special force y'abasirikare bayo baje kurwana mu gihugu cya Congo ehe bimeze bitereho ndabihera hehe mu minsi mike mu minsi yashize Chad yohereje abasirikare kurwana mu gihugu cya Congo niyo nkuru tujye kuvugaho iyo nkuru nayivuze muri iki cyumweru ariko nyivuga mu byo kuwa muri cyumweru gishize myivuga mu byo kuwa kabiri mbabwira ngo nyuma yuko Kisegedi agiye mu gihugu cya Chad byashoboka yuko araza kuva yavanyeyo na delegation cyangwa se n'abandi basirikare baje kumfasha kurwana kurwanya M23 noneho ikintu gikomeye cyane nyuma yuko baje uyu munsi ku murongo rugamba harwanya abasirikare bakeya ariko nabo bikagaragara ko bari gukora operasiyo ikomeye cyane aba basirikare b'igihugu cya Chad baje bangana n'ibihumbi bibiri ariko uyu munsi ukabona ku rugamba hari abasirikare batarenze ijana ariko wabona ibigere bitangaza bivukora ugatuvuga ngo abasirikare baje mu gihe cyanyacyo nibo basirikare FRDC kugivuga ati byibura we have soldiers dufite abasirikare byibura abasirikare bajya ku rugamba bakavuga ko ukabona ko bari gutanga umusaruro nk'uko tubishaka ako ari gahunda yacu no gushyira kadomo kuri M23 mu gihe kirenze iminsi ijana mu kuru yurebye ukabona ibintu M23 gukorerwa kuri urumirongo rugamba cyangwa se ibintu gukorerwa n'abacadi iyo baza kuza mu minsi ya mbere byawe ndiby'imisije ntabwo byari kugera mu kubera ko cadi rukora ibintu bikomeye cyane hanyuma rero munyimere ko ntangira inkuru mbere ko ntangira inkuru ya mbere cyangwa se yuko ntangira inkuru y'uyu munsi mbazane cyangwa se igitondo munyimere mbanze ku munsi w'ejo mbabwire ukuntu byari byifashe ku munsi w'ejo ku murongo rugamba uti byari byifashe bite rero ku murongo rugamba wejo nabyo ntago byari byoroshye byari bicika n'ubundi ariko by'umwihariko M23 yari iri mu bibazo icyambere ndakumenyesha ko ku munsi wejo M23 ku birindiro byayo byose habashije kuba hagabwa ibitero bikomeye cyane ku munsi wejo nibwo ibitero byagabwe ku birindiro byose nimvuga ku birindiro byose ntabwo ari kuvuga ngo ni hamwe na hamwe ni ibirindiro byose bya M23 ku munsi wejo byagabweho ibitero n'ingabo za FRDC zifatanyije byibura ndetse kandi n'ingabo za Amerika ndakumenyesha ko tuvugana Amerika y'ubwayo yamaze kuba yakifatira umwanzuro uravuga ngo twebwe tuzakora ibishoboka byose kugira ngo intambara iri kubera mu busitani bw'igihugu cya Kongo ibe yahagarara kandi mu buryo bwigomba guhagarara nta bundi uretse kuba bashyira kadomo kuri M23 no kuvuga ubundi na Monesco muri bizu kwari mu gihugu cya Kongo iyiza kumenya uburyo bw'imirwano cyangwa se ikamenya ngo twebwe ikintu dushaka no gushyira no guhagarika M23 ndakumenyesha ko intambara irangire mu buryo butagoranye cyane ariko ikibazo cyabaye nuko yagiyeyo yagiye mu gihugu cya Kongo bimera nkaho iri kwishakira inyungu zayo bwite cyangwa se ihite ikora ibintu bitandukanye n'ibyo yakabaye irimo irakora mu gihugu cya Kongo biza gutuma abaturage b'igihugu cya Kongo bavuga bati noneho ntabwo dushaka iyi Monesco turashaka kuva mu gihugu cya Kongo none kwirwana ku giti cyacu none Amerika kugera mu gihugu cyako ngo biragaragara ko yatangiye gukora operations zikomeye cyane nyuma yuko bamaze kubatangaza karuko nubwo wenda ari cy'amategeko amo ntambara ariko biragaragara ko Amerika ifite gahunda ya danje gahunda ifatika yo gushyira kadomo kuri M23 ku munsi wejo rero mu munsi nyuma yuko bemerenyejwe akaheka karuko cyangwa se bavuga ati dutanga gahenge k'ibyumweru bibiri FRDC yo Amerika yasibwira ati
iki nicyo gihe cyiza cyo kuba wagaba igitero ku mwanzi nta n'impamvu yo guhakara ku mwanzi kugira ngo ajye kuruhuka nta kiruhuka nta kintu kizima aba yakoze niyo mpamvu mvuga ngo genda ukore operasiyo ikomeye cyane hanyuma umutungure ufate icyo gihe ubaribwo uvuga ngo none ugenda ufate utere icyo gitero cyangwa se uhete wagaba icyo gitero ku munsi w'ejo rero nibwo mu gihe baremeje akaruhuko nibwo ingabo za Amerika zahizibwira efrance mudiye mugabe igitero ikintu kitaratangazwa kugeza ubu no kumenya ngo abasirikare ba M23 baguye muri operasiyo ni bangahe abasirikare turaza kureba cyane niba turabona hanyuma rero reka mitengera ku kindi kuyinda operasiyo ikomeye cyane uyu munsi yabaye ku munsi wejo yabaye ku munsi wejo habaye operasiyo ivuga yuko ingabo za Mauritania zaba zatangiye kugera mu gihugu cya Congo Mauritania ndakumenyesha ko byatangiye kuba byagaragara mbere nyuma yuko Kisekedi agiranye ibiganiro na president uyu Muhammad wa Mauritania abantu bagata bavuga bati no niki cyo gukurikiraho nta kindi nyuma yuko Kisekedi ajye mu gihugu cy'Chad bakabonye ibintu bitangiye kuza we yahise batekereza ngo none hagiye kuba yagirana ibiganiro agiye kuba yazana izindi ngabo guturuka mu gihugu cya Mauritania niki kiraza gukurikiraho nta kindi no kuba yakohereza ingabo hanyuma rero munyemere ni hute ndashaka kwihuta cyane kubera ko ibifite ibintu byinshi byo kubabwira ndaza guhita nkubwira ikindi kintu kandi gikomeye cyane cyuko ku munsi wejo nibwo President Kisekedi President Felix Antoine Tshisekedi we yaje avuga ngo ngiye gukora ikintu bita mu ngabo z'igihugu cya Congo uyu mukwabo Tshisekedi ariko arano wiki ari gukora umukwabo wo kureba ikitwa umusirikare uwo ari we wese uri kugerageza kuvuga ngo akorana na M23 uyu mukwabo wagaragajwe n'iki wagaragajwe nuko ubutuvuga n'ahari abasirikare bwa mbere 25 bakatiwe igihano cy'urupfu nyuma yabo 25 uyu munsi ku munsi wejo hakaba hari kuvugwa yuko hari abandi basirikare bagera kuri 16 uyu munsi tayari bamaze kuba bashyizwe mu rukiye kubavu bagiye kane bamaze gukatirwa urupfu ngayo nguko bikomeje kuvugwa rero bikomeje gutangaza abantu bese bavuga bati Tshisekedi nibiki ari gukora nibiki ari gukora Tshisekedi ariko nda kumenyesha ko bimagabo Tshisekedi akora ibinazi akora ibintu birimo bwenge bwe aravuga ati ngiye niba nje gukora operation urinde ukuza unsubiza inyuma ushaka kuzana ibintu byabana ushaka kunsubiza inyuma ati rero beta yuko nahita nkwicira ngiye mbere yuko ubanza kunyicira misiyo cyangwa se ukabanza kwica misiyo zanjye ngaho nguko reka ninjire muri gitondo rero bimeze bite iki gitondo inkuru ishyushye inkuru y'agatangaza inkuru ikomeye cyane inkuru inejeje aba FRDC inkuru inejeje abakongomani inkuru inejeje abantu bifuza ko igihugu cya Congo gitsinda intambara nuko ubu tuvugana Chad yohereje special force ikomeye cyane abasirikare b'intoranywa abasirikare batojwe abasirikare bakomeye cyane kuza guhangana M23 ndakumenyesha ko abasirikare baje baraza gusanga n'ubundi Chad yari ifite abandi basirikare mu gihugu cya Congo ubwo nuko bagiye gukora ikintu bita guhuza n'abasirikare bazi guhita bahuzana FRDC bazi guhundaza n'abandi basirikare bikuvuga yuko ari mu gihugu cya Congo bamonesko basigaye bari gukora opera ndakumenyesha ko aba basirikare ba Monisco nabari kuvuga yuko basigaye mu gihugu cya Congo ni twavuga ko ni special force ya Monisco kubera ko gihe bari kuvuga yuko bavuye mu gihugu cya Congo hari abasigaye mu buryo bw'ibanga bakaba bari kuvuga yuko gukora operasiyo ziryana cyane zakomeje gutungura abantu benshi cyane ikaba ari nayo mpamvu M23 ikomeje kuba tayari nayo yakomeza bivugwa yuko igiye kuba yakomeza gutungura kubera n'iki gitero bikomeje gutungurana ndetse abishobora kuvuga ngo ese kubera iki ikintu gikomeje kuba ikibazo no kuba n'ubundi gihugu cya Congo ikibonye na president Felix Antoine Tshisekedi gikomeje kuzana ingabo mu buryo wavuga ngo butari gusobanuka neza kubera ko ubutuvugana nubwo bari gukomeza baza okay nka Chad haje 2000 uyu munsi ntanga 2000 turabona ndakumenyesha ko Tshisekedi akomeje kuziza nta kintu yitayeho avuga ngo zipfe kuza ibindi tuzama tubidiringa nyuma ati ibindi tuzabiganira nyuma atari kwikiyo nifuza no gukora operasiyo karundura operasiyo hatari zo gushyira akadomo kuri M23 no kuvuga ngo muri uku kwezi kwa gatandatu turangije uko zibarura neza ukitondoka kuri barura neza ingabo za FRDC zimaze kuza mu gihugu cya Congo uyu munsi wabona ko ari ingabo nyinshi zimaze kuza mu gihugu cya Congo nyamara zose ntabwo ariko ziri ku rugamba nyamara Tshisekedi wakomeje kuvuga ngo ikintu nshaka ikintu nifuza ni ikintu kimwe gusa no kuba nabona mfite ingabo nyinshi zihagije gusa byatangiye bwa mbere bitangira Tshisekedi yavuze ko byatangiye avuga ngo arashaka kongera imbaraga y'igisirikare cy'igihugu cya Congo byonyine ibindi avuga ngo ngenzirwaniriza ibindi nzirwanaho
nimara kongera imbaraga igisekere cya Kongo ibindi bizajya bigenda biza nyuma ati ibindi rwose nzabyikorera niyo mpamvu yahere nk'uko igihugu cya South Africa aravuga ngo bamuhereze intwaro bamuhereze abasirikare bamuhereze training amonisco bamuhereze training bamuhereze Chad umusore kugira ububanyi n'amahanga bikomeye cyane ubanyi bwa n'amahanga bwa Kongo ndakumenyesha ko meze neza ari kugerageza kuzana intwaro abancashe murabizi ko yaguze bwa mbere munsi yashize yatangiye kuzana yatangiye gusinya amasezerano yatangiye gushyira umukono ku mafaranga agira kuri miliyoni 500 z'amadolari ya Amerika agamije gushorwa muri intambara y'igihugu cya Kongo cyangwa se yo gushorwa muri M23 muri kugusha rero harimo kugura intwaro harimo kugura abacashuro ibyo byose bikubiye muri aya masezerano ubwo rero tukavuga ngo uyu munsi nibwo akomeje kwakira abandi basirikare guturuka mu gihugu cya Chad nibyo nanjye kubwira ikitondo nakubwira ngo turaza kureba asaba basirikare ikintu baza gukora ese biraza kugenda gute reka mbabwire mukomeze kugira umunsi mwiza makuru ndaza kumezanya rebe neza cyane ndaza kubwira niba hari ikintu gishyashye kiraza kuza cyangwa asaba basirikare ikintu baza kuba bahindura mu gihugu cya Kongo kubera TV turabukunda mukomeze kugira umunsi mwiza mukanda subscribe ndetse na comment kugira ngo tumukomeze kumenya uko mukuri yacu muyakire mukomeze kugira umunsi mwiza bye bye.